amateka n'ibisobanuro by'umunsi w'abakundana uzwi ku izina rya Saint Valentin. Umunsi w'abakundana witiriwe Saint Valentin wizihizwa tariki ya 14 Gashyantare buri mwaka. Uwo munsi urangwa n'uko abakundana bibuka urukundo rwabo, basangira, basohokana, cyane cyane bahana impano zitandukanye ziganjemo indabyo. Njye nitwa Ishimwe David Wanyu uzwi ku izina rya Byagutwika. Reka noneho tuvuge kuri Saint Valentin. Mbahaye ikaze. Umunsi w'abakundana wa Saint Valentin wakomotse ku mupadiri w'umunyaromani witwaga Valentin, wabayeho ku gihe cy'umwami w'abami Claudius wa kabiri ahagana mu myaka ya 269 na 273 mbere y'ivuka rya Yesu Kristu. Muri icyo gihe tariki ya 14 Gashyantare habaga umunsi mukuru wo kwizihiza umunsi w'umwamikazi Juno wafatwaga nk'imana y'abagore. Kuri uwo munsi abasore bandikaga amazina y'abakobwa bari mu kigero kimwe bakayashyira mu kintu. Umusore yazamura izina ry'umukobwa, guhera ubwo akamuherekeza bakajya kwizihiza uwo munsi bari kumwe. Ngo ibyo byatumaga abakobwa bahura n'abasore kuko mbere byabaga bibujijwe, ubushuti bwabo bugakomeza bukagera no ku kubana ubuziraherezo. Ku ngoma ya Claudius igihugu cye cyaje kugarizwa n'intambara zikomeye, agira ikibazo cy'abasirikare bagombaga kurwanira igihugu cye kubera ko abagabo bakiri batoya bangaga gusiga abagore babo ngo bajye ku rugamba. Umwami Claudius yafashe icyemezo cyo guhagarika gushaka, ariko Saint Valentin ntiyabyakira neza. Afatanije na Saint Marias batangira gusezeranya abantu bashaka kubana mu ibanga. Amakuru yageze ku mwami Claudius maze ararakara cyane, ategeka ko Padiri Valentin afatwa agafungwa. Padiri Valentin yarafunzwe, akatirwa urwo gupfa, akubiswa amahiri, akanacibwa umutwe. Ngo igihe yari ategereje iherezo rye, abantu bazanaga indabyo n'ubutumwa bwo kumukomeza bakazinyuza mu idirishya. Uyu munsi uvugwaho byinshi. Hari n'abavuga ko ubwo Valentin yari afunzwe, umukobwa w'umucungagereza yakomeje kumuba hafi, amusura kugeza igihe cyo kunyongwa. Uwo mukobwa yari afite ubumuga bwo kutabona, ariko ibitangaza byabaye muri icyo gihe yasengeraga Valentin nuko yongeye kureba. Ubwo haburaga umunsi umwe ngo Valentin yicwe, bivugwa ko yanditse ku rupapuro amagambo agira ati "Love from your Valentin", no kuvuga urukundo rwa Valentin wawe, amushimira urukundo n'ubudahemuka yamugaragarije. Njye nitwa Ishimwe David, ndabashimiye cyane.